twifuzaga ko duhura namwe uyu munsi kugira ngo dufatanye nk'uko dusanzwe n'ubundi dufatanya, tunabashimira cyane uburyo dufatanya kugira ngo ibyo dukorera abanyarwanda babibone ari mu bibagejejeho. Nta kindi rero twabatumiriye kitari ukuganira ku munsi mukuru w'umuganura, umunsi mukuru tuzizihiza ku itariki ya 2 Kanama, nk'uko n'ubundi biteganywa yuko uwa 5 wa mbere wa Kanama, ukwezi kwa Kanama ariho tuba tugomba kwizihiza uyu munsi w'umuganura. Leta y'u Rwanda rero nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994 yahisemo gushaka ibisubizo byari byugarije u Rwanda, ku bibazo byari byugarije u Rwanda ishingiye ku muco. Hari byinshi cyane twagiye tubona, wenda tubonye nk'inkiko gacaca, tukareba ibijyanye na girinka, ubudehe, abunzi. Ibyo byose ni ibintu byabaga mu muco w'abanyarwanda, twashingiyeho kugira ngo dukemure ibibazo byari byugarije igihugu nyuma ya Jenoside yakorewe Abatutsi, ndetse gushaka ibisubizo dushingiye mu muco wacu byaranashimangiwe no mu itegeko nshinga ryacu. Akaba ari muri iyo mpamvu rero n'umuganura, kwizihiza umunsi w'umuganura nk'uko kuza kubibona dufatanyije n'abo turi kumwe, aho tuza kureba uko umuganura kera wizihizwaga n'impamvu yawo. Ariko igihe ntaraho ijambo baza kubivuga aho mu buryo burambuye, umuganura mu by'ukuri icyo wari ugamije guhuza abayobozi n'abayoborwa bo mu muryango, kugira ngo barebere hamwe uko umwaka wagenze, ibyo bagezeho, umusaruro bungutse, abatarakoze neza bagashishikarizwa gukora neza, abakoze neza bakabishimirwa. Umuganura wari ugamije kunga ubumwe hagati y'abayobozi n'abayoborwa, ariko n'ubumwe mu muryango, kuko no kuganura byabaga mu rwego rw'umuryango no mu rwego rw'ubuyobozi. Muri uyu mwaka rero umuganura tugiye kwizihiza ufite insanganyamatsiko igira iti umuganura, isoko y'ubumwe n'ishingiro ryo kwigira. Nibyo nari maze kuvuga. Iyi nsanganyamatsiko nayo ikaba ishingiye ku ndangagaciro z'umuco wacu, umuco w'u Rwanda. Nibutsa yuko twahisemo indangagaciro remezo enye, ariko zifite izindi zishamikiyeho. Izo ndangagaciro zigomba kuturanga, zigomba kumenyekana. Iya mbere ni ugukunda igihugu, ubumwe. Iya kabiri, iya gatatu ni ubupfura, n'iya kane ni umurimo. Izi ndangagaciro rero nizo twahisemo z'iremezo, zigomba kuranga umunyarwanda aho ari hose. Tuza kubona umwanya dushobora kuza wenda kuzigarukaho. Izi ndangagaciro akaba arizo zidufasha kurema umunyarwanda nyawe, umunyarwanda wumva ko ashoboye, umunyarwanda ugomba guharanira ubumwe, agakora uwo murimo akawukora unoze, akarangwa n'imyifatire mu bupfura, akarangwa n'imyifatire yaba mu mikorere, yaba mu mvugo iboneye. Ubupfura harimo byinshi cyane, ndetse agaharanira yuko igihugu cye nta wagihungabanya. Gukunda igihugu, akagikunda, akagikorera, agaharanira ko gitera imbere, akabumva uruhare rwe mu kugiteza imbere ni uruhe, akirinda ibyagihungabanya, akarwanya uwo ari we wese wagihungabanya, ndetse byaba na ngombwa gukunda igihugu akakirwanira, akacyitangira. Twagiye tubibona aho n'abanyarwanda bamwe bari muri RPF Inkotanyi bitangiye igihugu kugira ngo babohore abanyarwanda, ingoyi mbi y'ubutegetsi bubi.
nk'ibyo n'urugero rumwe rwo gukunda igihugu abanyarwanda bakoze kugira ngo uyu munsi tube twicaye mu gihugu kizira ivangura, igihugu gitekanye, igihugu giha buri wese ijambo, igihugu mu by'ukuri twishimira kubamo uyu munsi. Umuganura rero nk'uko nari nabivuze uradufasha kunga ubumwe, gukomeza ubumwe bwacu kugira ngo hatazagira icyongera kudutanya. Uyu muganura ukaba uzizihizwa mu bice binyuranye. Ku rwego rw'igihugu uzizihirizwa i Nyanza ku itariki 2, ariko mu Rwanda hose uzizihizwa, mu turere uzizihizwa, ku rwego rwa buri karere bazagira aho bawizihiriza, no mu midugudu izaba itegereye aho akarere kahisemo bazizihiza umuganura ku itariki ya 2 Kanama. No mu muryango twese dufite imiryango turimo tubarizwamo, tuzizihiza umuganura. Umuryango twasabye yuko wahitamo hagati y'itariki 3 n'enye, bagahitamo itariki 1, ni kuwa gatandatu, azaba ari kuwa gatandatu no ku cyumweru. Abagize umuryango bagahitamo itariki bumva ibanogeye, nabo bakicarana, yaba umuryango ugizwe n'ababyeyi n'abana cyangwa se umuryango mugari, bagahurira hamwe nabo bakicara bakaganira, bakishimira ibyo uko bakoze, niba ari abanyeshuri, niba ari mbega bakaganira ku by'umuryango, bakareba uko bitwaye, nibo ubwabo bafite uko bumva bazabitunganya bazizihiza uyu munsi. Ariko icyo dusaba ni uko baganira, bakareba imibanire yabo, bakareba ibyo bagamije kugeraho nk'umuryango, ibyo batagezeho se byatewe n'iki, bakanareba n'imyitwarire ya buri wese mu muryango, bakaganira bakishima, ariko bagamije no kuzakosora umwaka ukurikiyeho ibyaba bitaragenze neza. Ahandi tuzizihiza umuganura ni mu mashuri. Mu mashuri tuhafite abana benshi, tuharerera abana benshi. Ni ngombwa rero ko no mu mashuri bamenya, batozwa umuco. N'ubundi umuco mu mashuri uratozwa, ariko mu mikoranire na Minisiteri y'Uburezi mu mashuri bazagira umunsi, twabahaye ukwezi kose kwa Kanama kureba igihe kibanogeye, bakazagira ibitaramo, bakareba uko bizihiza umuganura ku buryo bwabo bwa buri shuri, ariko bagamije cya kintu cyo gutuma abantu bari hamwe basabana, bunga ubumwe, bumva ko bafite intego imwe, bayobowe na viziyo y'igihugu, bakabiganiraho. Mu mashuri rero naho kandi hari amashuri amwe n'amwe yatugaragarije n'igihe azabikorera, bikaba ari ibintu byo kwishimirwa. Ahandi dutekereza kandi naho hakomeye ni muri diaspora. Muzi ko dufite abanyarwanda na kominote ziri hirya no hino. Aha naho bafashijwe na za ambasade aho ziri n'aho zitari, hari abanyarwanda bahari, nabo bazizihiza umunsi w'umuganura, batarame, basabane, baganire ku muco, aho naho bizahakorerwa. Muri make akaba ari uko duteganya kwizihiza umunsi w'umuganura. Tukaba dusaba buri wese kumva ikigamijwe mu kwizihiza uyu muganura, agafatanya n'abandi aho ari, kugira ngo uyu muganura wizihizwe, ariko wizihizwe hagamijwe kugera kuri ya ntego y'ubumwe, y'ubusabane, yo kumvikana hagati y'imiryango cyangwa se hagati y'abatuye umudugudu, n'abayobozi babo. Muri make ni ibyo ngibyo, ariko nk'uko mwabibwiwe, nkaba ndi kumwe na Minister of State muri Minaloc, nkaba ndi kumwe na Executive Secretary w'Inteko Nyarwanda y'Ururimi n'Umuco, ndetse na Komiseri Nepo. Ngira ngo nabo tubahe ijambo muri make, bagira icyo batubwira ku
ku bijyanye n'inzego bahagarariye. Yes, Vuningoma we arajya muri detaye gatoya y'ibiteganyijwe bindi mbere y'uko twizihiza umunsi w'umuganura araza kubitugezaho. nkaba mbona twakire Minisitiri w'uburinganire n'iterambere ry'umuryango. Ko nari nabibabwiye, umuganura mu muryango twawuvuzeho nk'abantu bakurikirana umuryango muri Minisiteri y'Uburezi. Nk'uko nari nanabivuze, umuganura no mu mashuri ugomba kuhizihirizwa. Nyakubahwa Minisitiri, turakwakiriye. Mbere y'uko ndaguha ijambo gato utubwire mu mashuri, ariko nepo komiseri mu itorero ry'igihugu ndagira ngo muri make utubwire ubundi umuganura mu mateka byagendaga gute, byari bigamije iki, bitubwireho muri make kugira ngo twumve ko naho tuvoma igisubizo mu mateka uko byari bimeze. Murakoze Nyakubahwa Minisitiri, murakoze Banyakubahwa Minisitiri. Umuganura n'itorero ntabwo bitandukana, kuko byombi bigaruka bigahabwa imbaraga, byahera imbaraga rimwe ku ngoma ya Ruganzu Ndoli. Byombi itorero, umuganura, ariko mbere yaho byariho kuva mu murage wa Gihanga. Umuganura ari umuco wo gusangira, wo kuremera abatarahiriwe n'ibihe, kandi ugahuza abatware n'ababayobora. Ariko duhereye igihe cya Ruganzu Ndoli, nk'uko twabisesenguye igihe twandikaga imikorere y'itorero ry'umudugudu, kugira ngo turebe itorero ry'umudugudu n'iki kizayifasha gukora no guhama, kugira ngo rive mu magambo ahubwo igire iyo accountability. Twasanze na Ruganzu Ndoli yarubakiye ku muganura. Umuganura rero bwari uburyo bwo gutoza abanyarwanda bari bamaze imyaka irenga 11 icyo gihe baragaburiwe n'abanyabungo bari mu macakubiri. Murabizi igihe cyaba byinshi byabamara, mbese amabi y'inyundo rwose rubaye, igihugu kimaze kugira amacakubiri, bikamara imyaka 11 hari ikibazo gikomeye cy'imibanire y'abanyarwanda cyo kudakora. Ruganzu Ndoli amaze kwirukana abanyabungo no gusubira i Rwanda, yahaye imbaraga umuganura. Imbaraga umuganura nk'ikimenyetso cy'ubumwe, gusubira guhuza abanyarwanda bari barasenyutse. Asaba ko imiryango isubira kugaruza ababyeyi, ikintu cyo kubaha ababyeyi, gusubirana imiryango cyari kidahari. Murabizi ko amacakubiri yashingiye ku miryango y'icyo gihe. Icyo rero yubakiye cyane cyane ku kintu cyitwa igihembwe cy'umuganura, umwaka w'umuganura. Ni umwaka w'umuganura, ntabwo ari umunsi w'umuganura. Umwaka w'umuganura rero ni nkayo afite ni ukwezi kwa 12 ku Rwanda. Murabizi ko ariyo bonane y'u Rwanda. Ukwezi kwa mbere ku Rwanda murabizi ko ari ukwa cyenda. Ukwezi kwa janvier y'u Rwanda ari ukwa cyenda. Desembre y'u Rwanda ari ukwa 8. Niyo cycle y'amezi y'u Rwanda. Ikibariro cy'u Rwanda ni ukwezi kwa mbere ku Rwanda ari ukwa cyenda. Noneho rero we ateganya ko ikibariro cy'u Rwanda kigendana n'umurimo no gusubiranya abanyarwanda, bigatuma ukwezi kwa 8 k'ukwezi kwa accountability. Umwaka w'u Rwanda uwukozemo iki, utabuteganyije iki. Icyo nicyo cyari icya mbere. Icya kabiri, ko amagi y'u Rwanda yarushenye, utanabwiriwe n'ibihe araganizwa n'imiryango ati. Iyo nayo iba mekanizmu yakubera. Niyo mpamvu habagaho umuganura mu muryango. Nyakubahwa Minisitiri yabivuze neza, Minaloc. Umuganura ushingira ku masaka, kuko imbuto nkuru z'u Rwanda ni uburo, ni amasaka, ni ibihaza, arizo nzuzi, ni isogi.
birumvikana n'inka n'amata nubwo atari imbuto ari amatungo nubwo n'ayandi ari. Byumvikana rero ko buri muryango ugira igihe uhura mu mwaka ukareba ibyo wejeje, ibigega ufite, amashyo ufite, inka wungutse n'inshuti n'inshuti, kuko ni umuganura bavuga inshuti, umuryango wungutse iziya nshuti. Bitangira rero byiyubakira muri kohezio y'umuryango, ariko noneho hakabaho cycle y'umuganura izamuka akagera ibwami. Ibwami hazamo icyo kintu kivuga ngo umutsima w'amasaka. Rimwe na rimwe ubu abantu bakerensa gusa umutsima w'amasaka ubu waba ikimenyetso cy'umuganura. Icyo gihe yaravugaga ati abanyarwanda twacitsemo ibice cyane, ariko imbuto nkuru y'amasaka n'uburo irahari. Mushaka ifu y'amasaka iba ikimenyetso cy'ubumwe bw'abanyarwanda, ivuga ngo iri shaka ubu utazi ifu ihundo ry'ishaka yavuyeho, iyi fu isangiwe n'ihundo ryose, ntabwo iyi fu ari iy'ishaka rimwe. Noneho umwami azane kuko umwami niwe ari ikimenyetso, niwe wari ikimenyetso cy'ubumwe bw'igihugu. Uwo mwami wari ikimenyetso cy'ubumwe bw'igihugu, yafu ayihuze n'amazi ivemo umutsima uhuye abanyarwanda basangira. Aricyo nka sima gishimangira ubumwe bw'abanyarwanda. Umuganura rero, umunsi w'umuganura ni indi cycle yibutsa rubanda ubumwe bwabo, kandi bikakorwa n'umukuru muri bo. Ashobora kuba ari umukuru mu muryango, ashobora kuba ari umukuru ku musozi, noneho akaba ari umukuru w'igihugu cyangwa uwo yagennye. Ariko icyo kimenyetso cy'ubumwe bushushanyijwe n'ifu utamenya ihundo ry'ishaka yavuyeho, kandi bihuzwa n'amazi ukabimira mukabisangira. Afite burangeka ko ari nayo mpamvu abazungu bayikuyeho muri 25, kuko umwiru ugashamura icyo kimenyetso gihuza ifu n'amasaka, ifu y'amasaka n'amazi, n'umwami akavuga umutsima, yarangiza akawusangiza rubanda. Iyo ubishanye bijya kumera nk'umubiri. Ntabwo ushobora kuvuga rero iyo babona amasaka yasimbuye amasakaramentu cyangwa amasakaramentu yasimbuye amasaka, iyo sembolo yo guhuza rubanda n'abakuru b'imiryango mito nk'uko mwabivuze, yiciriritse cyangwa umunini w'igihugu, yari ishingiye yakorwaga ku munsi w'umuganura. Akaba aricyo cyibutwa cya mbere. Icya kabiri kikaba gutanga imbuto nshya, innovation na creativity. Kavuga ati umwaka ushize ibigega bimeze biti, mwungutse iki, ari n'iki, uyu mwaka imbuto nshya tugiye gutera n'izihe. Imbuto nshya nizo none umwami yatangaga, kuko umwami yari symbol yo gutanga imbuto nshya z'umwaka, akanarinda amahoro kugira ngo rubanda rweze. Iyo symbol y'imbuto nshya, imbuto nshya ubu ntabwo twakomeza kuvuga imbuto zo guhinga. Imbuto nshya z'u Rwanda ni nyinshi, na fogiri imbuto buri, kuko ibi kugira ngo byose muba bivara rukunde, buriya hari imbuto zaje. Ubu rero uyu mwaka muri iki gihe kumenya ko imbuto zatangwaga buri mwaka nshya, ubu twabona izihe. Ntabwo ari iz'ibihaza, si iby'amasaka, ahubwo ni iki gishya cyashingirwaho kugira umusaruro urushije uw'umwaka ushize. Ni izihe mbuto nshya zakubakirwaho kugira umusaruro uruta uw'umwaka ushize. Umwami yamara kuzitangaza, noneho abatware n'abakuru b'imiryango bakabikwiza mu miryango. Ni umunsi rero wa accountability, kuko buri wese amurika icyo yakoresheje imbuto yahawe, yaba mu muryango. Nicyo nyakubahwa minisitiri yavuze, kuganuza. Burya mbere yo kuganuza habagaho no guhinga, habagaho gutanga imbuto. Uwaguhaye imbuto rero uramuganuza kugira ngo umwereke icyo wayimaje. Burya ababyeyi babanzaga gutanga imbuto, noneho abeza bakerekana icyo bayimaje.
iyo ni accountability, bigakorerwa mu muhango urimo ubusabane n'urugwiro. Ntabwo ari si igitaramo cy'ibigwi, kuko igitaramo cy'ibigwi hari igihe kiba gikakaye. Niyo mpamvu umuganura uba mu gitaramo cy'ubusabane no kwizihirwa. Kuko ikibigwi nacyo cyabagaho, igitaramo cy'ibigwi n'imihigo n'abavuzi b'amacumu cyabagaho, ariko igitaramo cy'umuganura cyubaka accountability na cohesion cyabaga kirimo kwisanzura no kwizihirwa. Nyuma nyakubahwa Minisitiri, twebwe ubu twabyubakiyeho imikorere y'itorero ry'umudugudu, ngira ngo nibashaka turebe ukuntu twafatanya. Burya umuganura uba ari rimwe mu mwaka, habagaho inzira y'umuganura. Umwami yamaraga gutanga imbuto nshya z'igihugu zituma bazigira umusaruro wisumbuyeho, habagaho guherekeza uwo mwaka w'umuganura. Murebye ari kope, ari defert, urebye kubereka bashushanya umwaka w'umuganura, ari n'abandi uko bagenda bagaragaza umwaka w'umuganura, ugira ibihembwe by'umuganura. Ibihembwe ya mbuto yatanzwe yareze. Igihembwe cy'umuganura cya mbere cyabaga mu kwa mbere, akaba ikindi mbese kumwero w'amasaka, ikindi kikaba kumwe mu kwa gatanu. Donc habaho ibihembwe by'umuganura bikurikirana kugira ngo abantu batirara cyangwa bagahura ari n'umwaka. Ubwo rero icyo twifuzaga ni uko mu mikorere y'itorero ry'umudugudu twubatse twagaruye icyo kintu cy'ibihembwe by'umwaka w'umuganura. Ubu ejo bundi nyine tuzakurikiza amabwiriza n'umurongo, itorero rya buri mudugudu ribisobanurirwe, tuganire, ariko dutangire urugendo rw'umwaka w'umuganura, ku buryo mu kwezi kwa mbere hazabaho kumurika ikimbuto yatanze, cya gicucu cy'ubunani, cy'iminsi mikuru, imiryango itarahiriwe n'ibihe iganuzwe, isangire n'abandi. Uri habi kurusha abandi abe yaremera. Umuganura nturi gusangira gusa, ahubwo no kuremera umuntu bibe byaba mu mikoro yari yose. Ntabwo ari ukurema ibihambaye. Burya niba umuntu isafuriya yo gutekamo cyangwa isahani yo kuriraho, wamenye ko atabifite ubu mukuye